Reka nongera ngushimira amaze gukanda subscribe kuri iyi channel ya YouTube Imirasire TV ndetse na utarayikanda ariko ukabudukurikira mu bundi buryo ariko mwese mukaba mukunda inkuru tugenda tubagezaho buri munsi. Niba wibuka igice cya 338 cy'iyi nkuru ibango ry'ibanga season ya kabiri, uribuka ko cyarangiye ubwo uyu musore Maxim yaravuye mu butaka bwa Barewise atumwe na Mariamu kuri banki ya Frequency Response Bank kugira ngo agende ajye kumurebera uriya mugore wazanye makaka menshi cyane akaba ashaka kumwihoreraho. Ndetse uyu musore Max yagera kuri banki ya Frequency Response Bank agatungurwa no gusanga umuntu atarazi ko akibaho ari Clara, umwana wa Vice Chairman Siridio, ndetse na Dogiteri Lorena ariwe wazanye makaka menshi cyane ashaka kwihorera ku rupfu rw'uyu murumu nawe Clarissa Tatiana yakekaga ko Mariamu ndetse na Tonzi baba barishe. Niba rero warasigaranye amatsiko y'uko ibyakurikiyeho byaje kugenda, uyu ni wo mwanya kugira ngo ubyumve muri iki gice cya 339 cy'iyi nkuru. Nanakubwira ko niba utarakanda kuri subscribe uyu ni wo mwanya. Reka nere kwirirwa ngutindira twiyumvira ibyakurikiyeho uko byaje kugenda nyuma. Clara nahise musubiza nti, Clara humura, ntabwo niyitiriye papa wanjye cyangwa ngo niyiyitirire, nshimishijwe cyane no kukumenya. Uwo wamenye ko ndiwe mbere yuko umenya byose. Ni inkovu z'amateka twatewe na Mariamu kimwe na Rufusi watangiye kubura umuryango wanyu ahereye no kuri musaza wawe Donaldo bakoranaga muri control room. Nshimishijwe cyane nuko njyewe nk'umwana wa Petroni Lewisi ndetse n'umukunzi wanjye gye mu mwana wa Daniela umwe uzi twiyongereyeho izindi mbaraga zawe, bivuze ko misiyo yacu iri hafi cyane, tuyongereye imbaraga zo kwegereza kuba. Urabyumva gute se? Namaze kubwira Clara wari yise Dogiteri Lorena nka mama we gutyo, yaguye mu kantu yacwekereye cyane, birangaragarira mu maso ko atari kubasha kumva neza ibyo ndi kumubwira. Ikibazo cya mbere yambajije ati, mwana muto, ese ni gute waje kwisanga muri ibi bintu? Byagenze gute kugira ngo wisange umeze nka Petroni Lewisi mu bijyanye no kurwana intambara? Ntabwo ndibukubaze ku bijyanye no kurokoka, kuko byose ntabwo biri mu biganza byacu, ahubwo biri mu biganza by'utanga ubuzima, ku buryo nubwo nawe wizerera mu mbaraga zo kurokoka ariko hari ibyo nawe umenya bikakurenga kubera kumva ko bidashoboka. Reka duheraho, ni gute wisanze muri ibi bintu? Mu buryo ntazi Clara yamaze kumbaza gutyo, amera nk'uko rogoshoye mu bwonko kubwo kunyibutsa ibyahise. Ubwonko bwanjye busubira mu myaka yashize ubwo nabanaga na papa wanjye Petroni Lewisi muri Retine. Inyuma gato yaho twahagereye maze kumenya ko burya mu myaka 9 yashize papa wanjye atari yarapfuye, ahubwo imbere gato y'iminsi mike mbere yuko ambwira ko ntari umwana we, ubundi nzu twabagamo igashya ndetse nkibonera imyenda n'inkweto, ndavuga udusigazwa tw'ibyo yari yambaye ntazi ko ba Penina babikoze kugira ngo banjijishe. Ntangira nanone kwibuka ku byo yari yarayambwiye muri iryo joro ko umunsi Mariamu mama wanjye na Rufusi bajya kumwica bamubwiye ko inda yanjye Mariamu yari yarayikuyemo akagenda akajya kuryamana n'abandi bagabo bo mu tubari no mu tubyiniro. Aho naje kumenya ko byose burya mama wanjye Mariamu yabikoze agamije kwica papa mu mubiri, yamaze no kumwica mu mutima ndetse n'umutwe, kuko ubugome bwo kumuvana mu nzira ntabwo bwari bubahagije. Bashakaga ko ahuhuka, yamaze guhuhuka no mu bitekerezo n'ubwonko. Aho njyewe ubwanjye niboneye papa yicwa na mama ndetse na fere yiroba murasisasi mu mutwe bikoze na Mariamu utari ufite umutima icyo gihe akica musaza we mama wabo Sofia yari yaramusigiye ubwo yajyanaga na papa wanjye imasofa azi ko agiye gushaka mukuru we Sorina. Nkomeza gukurura uwo munsi papa yabimbwiriyeho byose kugeza amaze kugenda, nanjye ngakomeza ubuzima. Aba ari bwo ngo neza ku gisubizo cy'ibyo Clara yarambajije, musubiza mvuga nti umunsi namenye uwo ndiwe niwe munsi wangize uwo nabaye icyo gihe. Ntabwo nigeze mbipanga, ntabwo nigeze nteganya kuzaba uwo ndiwe akakanya, kuko uwo ndiwe akakanya byose ni amateka yatewe n'abangize gutya nyine na ko abatugize gutya. Aho naje gusanga ubuzima bunganisha kukubaho gutya, hari ubwo umuntu ategura ubuzima ashaka kubamo
ariko hari ubwo biba ngombwa ko ubuzima budutegurira uko bushaka ko tubaho. Uko niko nisanze mu buzima nari narateguye. Clara, ntabwo nigeze mu buzima ntekereza ko nzabaho nta muryango ngira. Sinigeze ntekereza ko nzabaho nsabiriza hirya no hino kugira ngo mbashe kubaho. Ntabwo nigeze ntekereza ko nzashavura byose ngendeye ku hantu navukiye. Ibyo byose ntigeze nteganya rero mukumbaho kimwe n'abandi bose bagenda bahindurirwa ubuzima batabishakaga kandi batabiteguye. Nibyo byatumye nisanga uko ndi, ndetse yewe no mu kwisanga uko ndi ntabwo nigeze ntekereza ko ndi mu nzira za papa wanjye Petero Lewis, kuko ahubwo naje gutungurwa nanjye nsanga meze nkawe ntarina nabizi. Sinzi niba icyo cyaba igisubizo nyacyo warumbajije, ahubwo ngiye ikibazo cy'amatsiko nakubaza ni kimwe. Byagenze gute ngo ubashe kurokoka hariya hantu? Ese ni gute aka kanya ukiriho? Namaze kuvuga gutyo mbona Clara intekerezo ziramujyanye, aruhutse umutima maze arambwira ati Landry, ubundi sinzi impamvu ndi kubasha no kuvugana nawe nkwizera, kuko ndi kumva atari ibintu bisanzwe. Mu buzima bwanjye kuva mu myaka yashize ubwo ibyabaga nkabona ababyeyi banjye bicwa batemeshejwe ibyuma ndetse bakanaraswa, nabaye undi muntu wundi utandukanye n'uwo nari ndiwe. Icyo gihe ntabwo nari nkiri Clara ukundi, ahubwo nari nabaye undi muntu. Kugeza n'uyu munsi nkaba ntari kubasha kumva imbaraga z'indimo ziri kumvugisha ibi byose mbikubwira. Mbese nkaba ntakoroheye kandi nzwiho kuba ndi umugore w'amakaka ndetse ukarishye cyane, byose bitewe n'ibikomere by'amateka yanjye nagize kuva icyo gihe. Aho byanga byakunda nshobora kuba namaze guhamya ko kuri umwana wa Petero Lewis. Naho kuri icyo kibazo mbajije sinzi niba nabikubwira ngo mbirangize. Gusa ikintu kimwe gusa abantu bagomba kumenya ni uko nta bantu bapfira gushira. Kubera ko umunsi nsanganye ibera mu butaka bw'iwanyu, nibwo muri hoteli hari haraye umukiriya wari winjiye muri hoteli nyine, amaze kumbwira ko yashimishijwe no gusanga ari njyewe sekereteri wa kampani ya papa wawe. Ariko impamvu byaturutse ku kuba uwo munsi nari muri hoteli, umukobwa wakoranaga n'abandi kuri resebusiyo yari yagiye, bikaba ngombwa ko njya mpagira nkareba uko abandi barimo gukora. Uwo musore rero mu bantu ba mbere yabonye ni njyewe, kwa kundi umukiriya aza afite uwagana. Kuva ku kanya bari njyewe ajya ahamagara buri kintu cyose ashaka. Ubwo kwikubitira uwo musore ni nanjye wagiye kumwereka aho arara, maze kumuherekeza mbwira ko ashimishijwe no kwitabwaho nanjye. Musubiza ko ndi sekereteri wa kampani muri rusange, atungurwa mbwira ko ashimishijwe cyane no kuba yakiriwe n'umukozi mu bayobozi ba kampani, ndetse ntabimubajije ambwira ko yitwa Gustavo Gerine, ubusanzwe akaba aturutse hakurya y'amazi magari aho asoje amashuri ye mu bijyanye n'ishoramari. Akaba yaragarutse no muri Kentrone kugira ngo arebe umuryango we ndetse n'umwana we w'imfura. Mu gutungurwa kwinshi mubaza niba ibyo avuze ari ukuri, akaba afite umwana kandi nawe ari umwana. Araseka ariko njye nabimubajije n'amatsiko menshi cyane, kuko umuntu uri mu kigero cya Donaldo musaza wanjye ntabwo nabashaga kumva uburyo yaba afite umwana noneho yari yaranasize. Mubaza mvuga nti ko mbona ukiri muto washatse umugore wiruka kuki wa musore we? Yarasetse ahita nsubiza ko abantu twese tuba twarapfuye mu mutwe, kuko ntabwo bisaba ko umuntu ashaka umugore kugira ngo abashe kubyara gusa, kuko ntabwo gukora imibonano mpuzambunde na paradizo bikorwa gusa ku bashakanye, hari n'ubwo ushobora kugwa mu mutego. Mu matsiko menshi mpitamo baza uko byagenze, ansubiza adaciye ku ruhande ambwira ko ari insanganya yamubayeho mu buzima bwe ubwo yigaga mu mashuri yisumbuye. Umukobwa wakundaga kumubwira ko amukunda cyane amwizirikaho, ariko we akamusubiza ko bazajya mu by'urukundo ari uko amasomo arangiye. Uwo mukobwa biramubabaza cyane, byatumye yumva byanga byakunda Gustavo ari uko atamukunda, cyangwa se niyo yaba mutegereje bashobora kuzarangiza amashuri agahita yikundira undi mukobwa. Aribwo uwo mukobwa yaje gupanga n'undi mukobwa w'inshuti ye watahaga hafi y'ikigo bigagaho, baramutumira kugira ngo ajye mu rugo rw'uwo mukobwa wundi nawe biganaga. Gustavo ajya yatazi ko bamaze kumutegurira akantu. Uwo mukobwa wari uzi ibyo akunda kunywa rero nibyo yamuteyemo, yamutegeyemo ikinini cyongera ubushake bwo gukora imibonano mpuzambunda na paradizo. Gustavo mu gusoma aho arasararasizora bituma wa mukobwa wamukundaga muratira ubwambure bwe, nawe kubera ukuntu yari arimo kwaka birangira yirwanyeho. Umukobwa biramushimisha cyane noneho kubera ko yari umwana atazi ibijya mbere ku bijyanye no kubara iminsi.
Uwo munsi ni nabwo yahise asama inda ya Gustave. Nyuma y'ukwezi abimenyera bimubwira, Gustave amubwira ko ari we wabiteye, bityo kuri we ntacyo bimutwaye, gusa yemere kurwana n'umuzigo yikururiye, kandi ntazamugore ngo arimo kumusaba kumwitaho, kuko yari yaramubwiye ko azajya mu rukundo nawe barangije amashuri yisumbuye. None dore nta nubwo azabona amahirwe yo gukora ikizamini cya leta, bityo ngo namureke yigira iby'urukundo bazabisubukura nyuma arangije ikizamini cya leta. Uwo mukobwa yabahise abaza Gustave niba koko yaravuga gukuri ko azakomeza iby'urukundo rwabo amashuri arangiye. Gustave amusubiza ko ari umuntu utajya uva ku ijambo rye, kuko mu bakobwa bose abona azakunda nta wundi uretse uwo. Rero no kuba yarahisemo kumwiteresha inda ntacyo bihindura, nagenda arwane nabyo ku giti cye, narangiza amasomo azaza bajye mu rukundo, ndetse nk'umuntu uzaba namufitiye n'umwana. Uko niko byagenze, umukobwa yemeye kwakira ingaruka. Gusa Gustave ntabwo yagiye kure n'ubwo amasomo ye ariyo yarashyize imbere. Hashize iminsi mike y'ikizamini cya leta kirangiye, wa mukobwa ibise biramufata. Gusa ku bw'amahirwe make yapfa arimo kubyara uwo mwana. Umwana ababyeyi ba Gustave ndetse n'ababyeyi b'uwo mukobwa nyakwigendera banze bamwanguru, nuko bavuga ko ashobora kuba ari umuteramwaku, kuko ngo nta mwana watwara ubuzima bwa nyina amubyara ngo azagira amahoro. Bituma Gustave afata umwanzuro wo kuva iwabo mu gace yaratuyemo n'umwana yari yarahaye izina rye Gerine, yigira kwa mushiki we wabaga kure nawe iwabo banze urunuka, ngo nuko yashakanye n'umugabo atabyara. Bibaza impamvu umukobwa muzima yakwishyiramo ibyo bintu by'inkundo akabana n'umugabo utabyara, ngo bazajya bashaka abana bo mu bigo by'imfubyi babarere. Gustave ageze yasobanurira mushiki we byose uko byagenze. Mushiki wamusaba ko umwana Gerine yareranwa n'abandi babiri yari yarakuye mu kigo cy'imfubyi. Gustave amuhakanira amubwira ko adashaka ko umwana we Gerine yazakura atazi ko Gustave ari papa we. Mushiki we arabimwemerera, ndetse umugabo wa mushiki we utarabyaraga nawe aramwakira, aheraho anamufasha n'ibijyanye n'amashuri, aho yize umwaka umwe muri Kentrone. Nyuma kubera ibintu byo kugenda yapurayinga andi makaminuza yo hanze, aza kubona amahirwe yo kujya kwiga hanze. Umwana we Gerine amusigira mushiki we bisanzwe. Nubwo yagarutse kubasura hashize imyaka ibiri, aje kwirebera umwana we Gerine wari uri gukura uko abishaka. Nyuma asubira yo kurangiza amashuri ye. Kuri uwo munsi akaba aribwo yaramaze iminsi ine atashye avuye mu masomo ye, aho ubwo twahuye ategereje mushiki we ngo amuzanire umusore we Gerine amurishiraha muri hoteli, ndetse atangira mutemberane n'igihugu, kuko ubwo yabaga ari kwiga hanze yakoreraga n'amafaranga. Gustave yamaze kumbwira uko bimeze, mubwira ko mwihanganishije ku bwa nyina w'umwana we wapfuye. Mubaza niba koko yaramukundaga, ambwira ko yamukundaga kuko yagize amahirwe yo kubona ko mu bakobwa bose ari we wamukundaga, ariko ntabwo yabashaga, ntabwo yashakaga ko urukundo rwitambika inzira zabo, kuko no kumubwira ngo bazabijyemo amasomo arangiye ntabwo yabikoreraga we gusa, yabikoreraga n'uwo mukobwa nyine. Ariko amahitamo ye niyo yarimbuye ubuzima bwe, kuko wasanga niyo atamutega ibinini byongera ubushyuhe bw'umubiri, wenda atari gupfa byara, ubu akaba akiriho. Ubwo ibyo byatumye njye na Gustave tuganira, mu kumusezera hansaba ko amasaha y'akazi arangiye naza akangurira akantu twiganirira, twicaye mu busitani bw'iyo hoteli nziza cyane ya Barewis. Ndabimwemera ndetse biraba, gusa tutamaranye igihe kinini nibwo twatangiye kumva amakuru avuga ko Mariamu umugore wa Chairman yashimuswe n'abantu batazwi. Mu kubyumva abantu bose barikanga, kuko nubwo byari ibanga rikomeye ryageze ku bakozi. Njye nahise mbibwira Gustave twari kumwe arikanga cyane, mpita musiga aho ngaho ngo njye kumenya amakuru neza. Ariko ntaragenda nsaba nimero za telefone zanjye kugira ngo aze kumvugisha, nuko musiga aho ngaho ngenda nsanga Petro ni Lewis atari muri kampani. Mu kubaza rufusi bijya mbere ambwira ko ubu tuvugana abantu bashimuse Mariamu, bamuhamagaye bamubwira ngo agende mu ntara niho araza kumusanga, ariko akaba yanze kugira umuntu n'umwe bajyana. Ako kanya mu gufata telefone ngo mpamagare musaza wanjye Donarido mubaza amakuru niba yayamenye, nsanga telefone yatari kuyifata kuko yacagamo ikarangira. Nsezera kuri rufusi ubundi ngenda ngana mu rugo nsanga mama wanjye na murumuna wanjye Clarisse aribo bariyo, kuko papa wacu Siridia yari gufatanya n'abandi mu gushaka Mariamu no kumenya amarengero ye. Aribwo nahamagaye papa mubwira amakuru maze kumenya ko Petro ni Lewis yagiye muri Tesara
gushaka Mariamu kuko bamuhamagaye niho bari. Gusa twagumye dutuje cyane kubera ko twari dutegereje kumenya amakuru ya Mariamu n'umuntu waba wamushimusa akamujyana. Kugeza ubwo twagiye kubona tubona mu masaha atazigana saa saba z'ijoro, papa wacu aratashye atubwira ko Petro ni Lewis atari kwitaba telefone, ikirenze ibyo ikaba yanavuyeho. Avuga ko agiye gutegereza bugacya neza kugira ngo byibura abashe kwerekeza mu ntara kumushaka. Twaraye twicaye icyakora gitava akajya mpamagara ambaza amakuru mubwira uko bimeze, ambwira ko n'abandi bantu amakuru batangiye kuyamenya. Mu cyakurikiyeho Petro ni Lewis yagarutse muri kampani yataye umutwe ku buryo atabashaga no kuvuga. Ubwo nari ndi mu kazi mu kumubona ngiramo ikikango gikomeye cyane. Sinzi ukuntu umutima nama wanjye wambwiye ngo njye mu rugo ndebe uko bimeze. Gustav ambwira ko aramperekeza nk'umuntu arimo kwiyumvamo ndetse akanabivuga atera urwenya. Ubona ari umuntu ushaka ko mba ndi guseka muri ibyo bibazo bya Chairman wacu. Tuvaho turagenda ariko tukigera imbere y'urugo rwa Petro ni Lewis, twaguye mu kantu tugira ngo turi kurota cyangwa se kubonekerwa. Kubera ko hari haryamye imirambo y'abantu benshi cyane barimo n'abapolisi n'abasirikare, harimo n'umupolisi w'inshuti magara ya Petro ni Lewis witwaga Jeffrey wari waraye ijoro ryose arimo kwiruka ku kibazo cya Mariamu. Mu kumubona umutima wanjye usa n'uhagaze kubwo kutiyumvisha uburyo yaba yapfuye asize umugore we n'umwana wabo w'umuhungu umwe bafite witwa Cedro Jeff. Ubwoba bari bwo butangira kunjyana bumvanga aho ngaho, ariko ibintu biba bibi cyane mpuye n'abantu bambaye imyenda ya gisirikare bahisha amasura bateruye abana ntabashije kumenya bari bo, baturuka mu rugo rwa Chairman Petro ni Lewis. Mpita mbona ko byanga byakunda ibintu bishobora kuba byakomeye cyane. Agatima gakubita iwacu mu rugo, mpita mpindura umutima wo kujya kwa Chairman, ahubwo mbanza kujya mu rugo iwacu. Mu kwinjira mu gipangu nakiriwe n'amaraso, mbona umuntu uryamye ku muryango ariko ari gutera akaboko. Ntungurwa no kumugeraho nsanga ari murumuna wanjye Kararisa. Mu kuzamura ijosi rye azamura ururimi rwanga gusohoka, atunga agatoki ahantu ntabashije gusobanukirwa. Gustavo niko yaramfashije urundi ruhande rwa Kararisa murumuna wanjye, ariko tumufasha amasegonda makeya umwuka uhita ubura hita apfa. Mbyumvira ku kuntu umubiri we wahise uremera cyane, ako kanya mpita ninjira mu nzu mpamagara Donarido ndetse na papa na mama. Mu kwinjira mu nzu natunguwe no gusanga ababyeyi banjye barambaraye hasi barimo kuva amaraso menshi n'ibisebe by'inyama ku mibiri yabo. Sinamenye ibyabaye nongera gukanguka ndi kwa muganga. Gustavo anyicaye iruhande mu kumubaza ibibazo biharambaza niba ntabasha kwibuka. Mu kwibuka byose mpita ntangira guhamagara papa na mama na musaza wanjye. Gustavo nca mu ijambo ambwira ko mu bantu bose mpamagara musaza wanjye Donarido sinongere no kumutekereza kuko urugendo rwe rwarangiye hano ku isi. Mu kumubaza ibyo ari byo nsubiza ko byaba byiza mbyutse nkajya kureba ababyeyi banjye kuko aza amakuru y'aho bari. Nese mubaza aho turambwira ko turi mu bitaro bikuru bya Kent, tukaba tuhamaze iminsi ine yose naraguye muri koma. Mu kumubaza niba ari wewe wahanzanye azunguza umutwe, nuko tuvaho ngaho tugenda tugana aho ambwiye ababyeyi banjye bari. Mu kugera mu cyumba kimwe dutungurwa no kubona muri icyo cyumba hasohotsemo abagabo babiri bambaye masike ku masura ndetse bari kubika imbunda mu rukenyerero. Batubonye bahita bakura y'imbunda bahita baturasa amasasu njye na Gustavo. Nongera gukanguka ndyamye ahantu ntazi. Mu gufungura amaso neza ntungurwa no kubona Gustavo ampagaze iruhande ku buryo ninyeganyeje agahita mbona. Ahita aza nsanga icyambere namubajije n'amakuru y'ababyeyi banjye, ansubiza ko ababyeyi banjye bapfuye kuko nyuma y'ibyumweru bitatu bari mu bitaro bya Kent abashakaga kubica bakamenya ko bakiri bazima baje kubagabaho ibitero babatemesha ibyuma ndetse n'ibindi kugeza bashizemo umwuka. Gustavo amubwira ko ibyo bintu ntabasha kubyumva, ambwira ko yarabizi ko ntazabyumva aribwo yashatse uko ashoboye kose agashaka amashusho y'ibyabereye mu bitaro. Mu kubinyereka nibonera papa wanjye na mama wanjye barimo kwicwa ndetse si nibyo gusa natunguwe no kubona mu bantu bishe ababyeyi banjye. Ntungurwa no gusanga Rufusa ariwe wari kumwe n'undi mugabo. Ubwonko bwanjye butangira kwikaraga busubira inyuma mpita mbaza Gustavo nti ubundi turi kuwa kangahe, maze iminsi ngahe hano kwa muganga? Gustavo mu kababaro kenshi cyane ansubiza ko mazemo ibyumweru bitatu byose ndyamye, abaganga bakaba baremeje neza ko naguye muri koma nkongera nkagwa muri koma ndi muri koma. Bigaragara ko hari ibintu byinshi cyane nabonye bikankanga umutima. Akomeza ambwira ko aho turi atari mu bitaro bikuru bya Kent
kuko yahisemo kunjyana mu bitaro byigenga aho nzaba ndi nta bantu bankurikirana. Mubajije aho turambwira ko turi mu bitaro bya Global biri mu mujyi wa Kenti n'ubundi. Mu kumubaza amaherezo y'umuryango wanjye ambwira ko iby'ababyeyi banjye atamenye ibyababayeho nyuma y'urupfu rwabo, gusa ndi makuru yabo mu muryango wanjye azayampa namaze gukira neza, kuko ubu ibyo namenya byansubiza habi. Mubwira ko ntacyo kumisha kuko gusubira habi no muri koma ntabwo ari amahitamo yanjye, bityo wasanga n'ubundi ibyo byose igihe yazabimbwirira byazankura umutima, bityo niba ndi uwo gupfa reka mpfe hakiri kare. Nuko aheraho anyihanganisha ambwira ko igihe cyose nari naraguye muri koma mu buryo atazi ntabwo azi uko umutima we wamuhatirije kumenya amakuru yanjye n'umuryango wanjye, akaba afite bike yamenye agiye kumbwira ahereye ku rupfu rwa musaza wanjye Donaldo wiciwe mu cyumba yakoreragamo muri control room ya kampani ya Barewis. Ibyo akaba yarabimenye biturutse mu makuru y'ibarura ryabereye muri kampani ya Barewis ribarura bapfuye. Gusa nawe kimwe na murumuna wanjye Clarissa umwe twabonye nyine bose bakaba bari mu babaruwe bapfuye, ndetse ukwibeshya kukaba kwarabaye kuri we gusa kuko yararokotse abandi bose barapfa nubwo bivugwa ko nawe yapfuye. Sinibyo gusa kandi amakuru y'impfu yo ni menshi cyane, kuko Petro ni Lewis, Randri Lewis umuhungu we, musaza wa Maria Mufereyiro bose barapfuye, abakozi benshi bo muri kampani barapfuye. Mpita mubaza uko byagenze ngo tujye gushaka imirambo y'ababyeyi banjye, ansubiza ko bitashoboka kuko uwisha ababyeyi banjye n'imirambo yarayitwaye. Mpita nibuka neza ko icyo nzi neza ari rufusi nabonye nk'umwicanyi. Mpita mbaza Gustave umuntu usigaye ayoboye kampani ya Barewis, ansubiza ko iyobowe na Maria mu kimwe n'umugabo we rufusi. Ntangira kumva ibyo bintu hari aho biri kuganisha, mbaza uko byagenze kugira ngo Maria abari bamushimuse bamurekure. Ansubiza ko amakuru avuga ko Petro ni Lewis yarwanye intambara y'inkundura ikomeye cyane yanatumye hasiga ubuzima ariko asiga bohoje umugore we Mariam. Gusa akababaro ku banyakentrone bose kubera ko Randri Lewis yahaguye. Ibyo byose mu kubimbwira ubwonko bwanjye buri canga, mbaza niba byibura umubiri wa musaza wanjye na murumuna wanjye Clarissa nababona. Gustave ambwira ko bitashoboka kuko imirambo havuyemo iya gisirikare n'abapolisi, abandi kampani yafashe umwanzuro wo kubatwika kuko ntabwo uburyo bwo kubashyingura bwari gushoboka kuko bari benshi. Nuko aheraho anyihanganisha ariko nubwo Gustave atarazi byonzi nge nari mbihagazeho neza ko rufusa ashobora kuba ari inyuma y'ibyabaye byose, kuko Gustave yanyitayeho ibishoboka byose ubwo nari ndwaye kandi twarahuye gutyo. Gusa nanze kumugora mushimira ko yambaye hafi, ndetse mubwira ko ntazi ikintu nzamwitura ku bugwaneza yangiriye. Ansubiza ko nubwo twahuriye mu byago ndetse na nubu nkaba nkibabajwe n'ibyabaye iwacu, ariko adaciye ku ruhande aransaba ko namwemerera ngakomeza kwemera ko mba hafi. Nanjye ntaciye ku ruhande musubiza ko nta burenganzira mfite bwo kubihakana, bityo ndabyemeye. Twagumye kwa muganga nge na Gustave, ndetse na wa mwana we wari umaze kuba umusore munini akajyaza kutureba, kugeza igihe twahaviriye tukajya mu rugo aho twasohoreye kwa mushiki we usigaye uba wenyine kubera ko umugabo we akunda kuba ari muri business mu mahanga. Atwakira neza ndetse nsanga yaramubwiye ibyambayeho byose, gusa nge agatima kakajya karehareha nibaza uburyo rufusi na Maria mubayoboye kampani. Noneho ngo mukano washize igihe umuntu atagakwiye kuba yibagiwe uwo bashakanye wapfuye, numva ngo Maria na Rufusi bakoze ubukwe bagiye kubana nk'umugore n'umugabo. Bitwaza ko Rufusi yahoze ari inshuti magara ya Petro ni Lewis, ndetse amufata nk'umuvandimwe we. Nyuma y'iminsi mike bakoze ubukwe kwihagararaho biranga, numva muri gihe nshaka guhamya neza ko Rufusi ari wiri inyuma ya byose. Nibwo namwandikiye ubutumwa mubwira ko nzi ibyo yakoze kandi nadasaba imbabazi igihugu cyose ndabibwira umugore we amenye ko ari we wamwiciye umugabo. Rufusa nsubiza ko ambwira ko ninshake mbikora uko nshaka. Nanjye mu mujinya mwinshi cyane mpita ambwira Maria mubinyuze mu butumwa bugufi ko namenye umuntu wishe umugabo we. Bidatinze mu gitondo kuri televiziyo na radio y'igihugu, Maria marahazindukira abwira isi yose ko hari abantu batangiye kugenda ku rugo rwabo bavuga ko ngo Rufusa ashobora kuba ari we wishe umugabo we n'umwana w'imfura yabo Randri Lewis.
bityo ari kubiyama cyane kuko ibyo yamaze kubona ko ari abantu bashaka gusenya umuryango wa Lewis bitwaje ko basanzwe bakunda Petero ni Lewis. Avuga ko muri abo bantu bose nta mabwire yaba azamugeraho kugira ngo abashe kuyumva. Ibyo amaze kubibona naje kumva harimo ikibazo, ntangira kwibaza uburyo umuntu yaba yariciwe umugabo. Ariko akantu kose kamuganisha ku kuba yariciwe umugabo adashaka kukumva, ahubwo akamagana kuri byitwa ko ari amabwire. Ntangira kwibaza ikibazo nti ese Mariamu yaba yarabirimo? Ariko numva bitashoboka. Ako kanya mpita niho intego y'uko njye ubwanjye ngomba gushakira ubutabera umuryango wanjye, kandi tageti ya mbere ngomba gukurikira ni Rufusi kuko njye namwiboneye n'amaso yanjye. Nuko mu bitaro nkajya nkunda kuhagaruka kubera ko bari bansabye kugaruka. Umunsi umwe natunguwe nuko njye na Gustavo twageze mu bitaro maze kubonana n'umuganga nsohoka mu cyumba cye, ntungurwa no guhura n'umugabo wambaye ikote ry'umukara ndetse n'ipantaro y'umukara na rinete za fime. Akuramo ekuteri mu gutwi na rinete za fime. Mu kumukubita amaso ntungurwa no kubona ari umugabo wahoze ashinzwe umutekano mu rugo rwa Petero ni Lewis wakundaga kuba ku marembo, ndetse igihe kimwe akaba yarigeze no gusererana Petero ni Lewis cyane kubera abantu bari baje kwinjira mu rugo bakamwinjirana. Ariko nyuma ziko Petero ni Lewis agiye kumwirukana akaza kumuha imbabazi, byatumye uwo mugabo akunda Petero ni Lewis cyane kubera ko yamufataga nk'umunyampuhwe kuko yarazi neza ko agiye kumukura ku mugati utunze abana n'umugore we. Nkimara kubona uwo mugabo amaze kunyiyerekana aratunguwe cyane, ahita ambwira ko tujya ku ruhande akambwira ibyo ashaka kunsaba igitaraganya. Ariko tutarajya ku ruhande Gustavo wari uri kumfatira imiti ahita ahagera, bagiye kurwana mubaza impamvu n'icyo nshakaho mpita mubuza. Nuko tujya ku ruhande ko turi batatu tugeze aho tutumvikana n'abandi cyangwa se ngo batubone. Uwo mugabo ambwira ko ikintu cyaba kiza cyane ari uko nava muri uyu mujyi nkagenda ubutazongera kuwugarukamo niba nshaka amahoro. Mukumubaza icyo ashatse kuvuga ambwira ko nta mwanya munini afite, yaraje kumburira kubera ko igitero kingabweho na kampani ya Lewis kiri mu marembo kiza hondi kuko bamaze iminsi bangendaho bagendeye kuri nimero ya telefone yanjye nakoresheje nandikira Rufusi na Mariamu mbabwira ibyo ntagakwiye kuvuga, bityo nibangiraho ntakabuza baranyica. Akaba yabimenye imbere akamenya uwo ndiwe akanabishimira Imana ko byibura hafi y'umuryango wa Lewis hari umuntu wasigaye uzaba ari inkuru, bityo niba nshaka mu myaka ya kera kuzabwira abandi no gutanga ubuhamya bw'ibyabaye byaba byiza ndamutse mvuye aho, kandi binakunze ko ntongera kugaragara mu gihugu cya Kentrone byaba ari byo byiza. Uwo mugabo yambwiye gutyo mubaza ibyabereye muri kampani ya Lewis arimo kuvuga, ambwira ko ibyo nzi bihagije kuko ntabwo ashaka gutamba ubuzima bwanjye abushyiraho undi muzigo, bityo niba nshaka kubanza gukiza ubuzima bwanjye ndetse n'ubw'umwana w'umuhungu agiye kumpa inshingano, mubwira ubundi tuzongera guhura arangije misiyo arimo y'igitaraganya nawe amaze guhunga Randri. Mu by'ukuri uwo mugabo ntabwo nari nzi ngo ibyo ari kuvuga ni ibiki, ariko icyo nari nzi nuko yarari muri huti huti. Mugende gutekereza ahita ambwira ko ako kanya ndi gupfusha ubusa hari ubuzima bw'umwana w'umuhungu ushobora kubigenderamo nubwo nawe ari mu marembera y'ubuzima, bityo mwanzuro mfata mu masegonda atanu akurikiyeho niyagenga amaraso azambarwaho cyangwa se nkazaba umwere. Numvise bimeze bityo mpita mubwira uwo mugabo ko ndi ku ruhande rwe kuko harimo no gukiza ubuzima bwanjye. Ako kanya nkimara kumubwira gutyo duhita twumva imirindi y'abantu baza bagana aho turi. Uwo mugabo ushinzwe umutekano muri kampani ya Lewis ahita mfata umunwa arawufunga ndetse asunika Gustavo ku ruhande. Bamaze gutambuka yambara ekuteri ze ubundi avuga mu ijwi rito cyane abwira abo bari kwikoranabuhanga rimwe ati Clara mubonye ameze nk'usohoka umuryango w'ibitaro. Ako kanya amaze kubivuga twumva babandi bari batunyuzeho aho twitsimbye basubiye inyuma. Ako kanya uwo mugabo ahita tujyana aho bavuye atwingiza mu kindi cyumba. Mu kugeramo dutungurwa no gusanga ari icyumba kirimo abantu b'indembe cyane kuko nta n'umwe warimo utari muri pompe y'umwuka. Ako kanya uwo mugabo ahita tubwira ati misiyo tugiye gukora hano n'ubwiyahuzi kubera ko tugiye kwiba umuntu. Umuntu tugiye kwiba tugiye kumwiba abari kuguhiga kuko aribo bashyize ubuzima bwe mu kaga gakomeye ndetse banamenye ko ari muzima nawe bamurimbura, bityo ubuzima bwe buri mu biganza byawe. Kandi mu myaka ya kera uyu muntu nagira amahirwe akabaho niwe uzakosora ibintu byose uko bimeze.
Uwo mugabo yamaze kumbwira gutyo Gustave atangira avuga ko ibyo bintu atabirimo. Niko twari tugeze ku murwayo uwo mugabo ari kuvuga ko tugiye kwiba. Mukumukubita amaso ngira ngo ndarota cyangwa se ndabonekerwa, kuko nasanze ari umwana w'umuhungu nari narabwiwe mu makuru ko yapfuye apfutse igipfuko ku gahanga. Uwo mugabo ambwira ko ari isasu bamurashe. Isasu riragenda rihagama mu igufa ritwikiriye ubwonko, aribwo yamubonye agahita amuzana kwa muganga. Nubwo byamusabye gutamba igitambo cyo kutamenya mugenzi we bari bari kumwe aho aherereye, kandi uwo mugenzi we bari bari kumwe bakundanaga cyane, kuko yahoraga iwabo nk'umurinzi. Kumba uwo mwana w'umuhungu wari warashwe isasu mu gahanga rigahagama mu igufa mbere yo kugera ku bwonko ni musaza wa Mariamu Ferreiro. Uwo mugabo anyibwirira ubwe ko yabonye n'amaso ye Mariamu yirasira musaza we, ambwira ko hari n'ibindi yabonye adashaka kumbwira, ariko niba nshaka kumenya amavu n'amavuko y'intambara yabereye kwa Lewisi, ntwari uwo mwana w'umuhungu avina ahangaha, naramuka kize bizaba ari amahire, kuko nibyo bizamfasha kumenya ibyo nshaka byose kandi bizamfasha kwihorera. Ariko naramuka apfuye nanjye ubwanjye nzaheba, kuko ntazamenya amaherezo y'intandaro y'ibyabaye ku muryango wanjye. Uwo mugabo yamaze kuvuga gutya arambwira ati Clara, ntabwo nzahugiye ndetse nanjye ntabwo uzaho ngiye, nitwongera kubonana bizaba amahire, bityo ugira ubuzima bwiza kuko buzaba ipfundo ryo kuruhura roho zabawe. Ntabwo nzi niba misiyo ngiyemo ndaza kuyivamo ndi muzima, kuko Landry Lewis ntabwo nzaho yerekejwe, ariko umuntu nabonye umutwara byanjye bikunde ari kumwe n'abagome bashatse kumwica, nimara kumubona ngasoza misiyo ya nyuma yo kumubona, nizere ko tuzongera kubonana, bityo reka ngende tuzongere kubonana nitwongera kubonana. Uwo mugabo yamaze kumbwira gutya ndeba ikijisho ambaza icyo ndi gukora aho ngaho. Njye wicyo nari ndi kwibaza ni kimwe gusa kandi cyakomeje kumpamiriza ibyo ndi gukeka, ni ukwibaza uburyo Ferreiro yaba ari musaza wa Mariamu. Mariamu akaba yararokotse abamushimuse, none uwo murinzi w'umwizerwa w'umugabo we Petro ni Lewis akaba atari kumushyira mushiki we, ahubwo akamuhungishiriza kure cyane. Byatumye nibaza nti utambwira ko Mariamu na Rufusi bafatanije gukora ishyano. Nuko nkurura igitanda ngo Ferreiro amusohokane. Gustave ambwira ko ngomba kwambara nk'abaganga kugira ngo bikunde, ampereza imyenda yabonye aho ngaho ndetse nabo yambara indi. Uwo mugabo atubwira ko tugiye guca inyuma duhinguke muri basement ahaparitse amambiranse, ubundi ariyo tugendamo gusa tumubabarire, kuko nta kindi kintu aradufasha nyuma yo kuva mu bitaro, kuko nawe arasumbirijwe. Mu bwoba bwinshi twasohotse aho ngaho, kubw'amahirwe twavuye mu bitaro umugabo ansezeraho mubaza amazina ye, ambwira ko atari ngombwa kandi niba mpangayikiye ko tuzongera guhura, ubwo nyine sizaduhuza bimwe bya destiny, kuko kugira ngo uhure n'umuntu ntabwo bisaba ko kuba muziranye, kuko nabaziranye hari ubwo baburana iteka ryose kugeza bapfuye. Rero niba turabo kubonana tuzongera kubonana. Ahita akata mu kindi cyerekezo nge na Gustave twerekeza ahandi. Mbaza Gustave icyo tugiye gukora, ansubiza ko ari mu nzozi gusa akurikije ibyazi ubwo yari muri kampani yacu. Byanga byakunda harimo ikibazo ari nayo mpamvu agiye gukora ibishoboka byose tugasohokana uwo mwana mu gihugu. Mu kwikanga mubaza impamvu atekereje gutyo, Gustave ambwira avuga ati Clara, we nta kintu urimo kubona? Ese twirengagize uyu mwana ukeneye kwitabwaho bya nyabyo? Ese umurinzi wa kampani yanyu yarananiwe gushyira umwana mushiki we? Kubera iki atamumushyiriye se? Nta kintu waba uri gukeka hagati ya chairman nyakwigendera na Rufusi twiboneye kimwe n'uyu mugore wahise amusimbuza inshuti ye? Niba utari kubibona, njyewe ndi kubibona. Mariamu ashobore kuba yaragize uruhare mu kwica umugabo we no kunyereza umurambo we ntuzaboneke na gatoya, ndetse agafatanya na Rufusi, kuko nta kuntu umugabo yapfa hatarashira n'umwaka ngo umugore agahita ashaka undi mugabo. Ikirenze by'umugabo wahoze ari inshuti ya nyakwigendera, ntabyo gutekereza bihari, ubuzima bw'uyu muhungu nibwo buri imbere y'ibindi. Gustave yamaze kumbwira gutyo mubwira ko mwumva, yewe nta nubwo ndongera gutekereza, ariko amenye ko nta bushobozi na buke mfite bwo kuba nagira icyo nkora, kuko no kuvuza uyu muhungu birangoye cyane. Ahita ambwira ko hakurya yamazi yakuye y'amafaranga, bityo si cyo kibazo. Tudaciye ku ruhande bumuramu we ari masofa, reka bavugane abashakira inzira, kuko nka nyuma y'iminota 40 bari bamaze kuvugana. Tubwirwa ko dufata inzira igana muri metro beti, ubundi aradushakira uko tuhinjira. Nitumara kuhinjira batwakira baratujyana imasofa mu mahoro,
Gustave ntabwo yasezeye kuri mushiki we, uretse ko yambwiye ko muramu we yabwiye mushiki we byose, akaba abizi ndetse n'umwana we Gerine. Uko twageze ku mupaka wa Metrobeti mu ijoro rinishye, tuhasanga boherejwe na muramu we, ubwo n'abashoramari bagenzi be nyine. Twageze mu gihugu cy'abaturanyi ba Metrobeti, duhita dukomeza ubutaruhuka kuko bahise badutwara mu modoka yabo. Twinjira amasofa nta nkomyi, dusanga muramu we yamaze kudushakira ibitaro biri mu murwa mukuru. Dushyiramo Fereyiro, uko niko twatangiye kumwitaho. Gusa iminsi yabaye amezi atanu, naramaze kwishyiramo neza cyane ko Mariamu ari we nyamaswa mbi cyane kurusha na Rufusi, kuko byibura Rufusi kugambanira bo badafutanye isano nta kibazo, ariko ibaze kugambanira umugabo wawe, umwana wawe, musaza wawe, inshuti magara zawe zose ni ishyano rikomeye. Nza kubwira Gustavo wari uvuye gusura Gerine umuhungu we ndetse na mushiki we ko Fereyiro namara gukira nk'uko abaganga baduhaye icyizere ko azakira, nzamugira igikoresho cyo kwihorera kuri mushiki we. Gustavo ambwira ko byaba byiza mbanje gutegereza umwana akazakanguka. Twicaye aho ngaho Gustavo mubaza ikimuhangayikishije, muko bigaragara ku isura ye nyuma yo kuva muri Kentron, ansubiza ko umwana we Gerine asigaye yarananiye mushiki we ku buryo ameze nk'uwigometse, kugera ku rwego rw'uko ava mu rugo akajya mu kigo cya gisirikare agiye gusaba ko bamugira umusirikare, aribwo abasirikare bamuzanye wabo babasaba ko bafata umusore wabo neza. Mushiki we bimucanza mushyira nyina, nyuma yuko papa wabo yari yarapfuye, nyina akabona agahenge ko gukunda umwana we, kuko no kuba mushiki we baramwirukanye ngo yashakanye n'umugabo utabyara ni papa wabo wari warabiteye. None ubugeri nabayeho nk'imfungwa mu cyaro aho nyirakuru atuye, nubwo nyirakuru nyine akaba mama wa Gustavo yasabye Gustavo ko yareka umwana wabo Gerine akazakura yiyumvamo icyo ashaka kuzaba cyo, bityo niba ashaka kuzaba umusirikare azabe we ntabwo azaba aciye nk'amabere. Gustavo yamaze kumbwira ibyo mubaza impamvu bimuhangayikishije none, kuko afite amafaranga kandi mama we ntacyabaye, ansubiza ko amafaranga afite ari ayo yakoreye mu kazi ubwo yigaga nibuke ko ubu nta kazi afite. Muhumuriza amubwira ko akazi kazaboneka kandi na muramu we ntabwo azamutererana. Ni uko kuva ubwo njye na Gustavo tubana muri ibyo bitaro turwaje Fereyiro, kugeza mu buryo tutazi twaje kwisanga turi gutembera mu nyanja y'urukundo. Nyuma y'andi mezi icyenda Fereyiro yarakangutse, mukumbona ntungurwa no kubona azi uwo ndi we, ampamagara no mu izina. Nyuma yo gufata akanya akitekerezaho ambwira ko yibutse ibintu byose byamubayeho. Mu kumubaza ibyabaye ntungurwa no kumva ambwira ko mushiki we Mariamu ari we wamurashe isasu ryo mu mutwe, mu gihe Rufusi ubwe yishe Petro ni Lewis. Fereyiro mu kubivuga amarira atangira kumushoka ku matama, atangira avuga uburyo Petro ni Lewis yari umuntu mwiza, kuko yabakuye ahantu habi cyane we na mushiki we ndetse na mukuru we mukuru Ezeki. None Mariamu yamuhembye kumwica. Mpita mubaza niba koko ibyo byose avuga ari ukuri, ambaza impamvu ndi kubishidikanyaho, aboneraho kutubaza aho turi. Nanjye mubwira byose ahita ambwira ko umugabo wamutabaye amuzi neza, kuko yahoze amukunda cyane we na Randy Lewis, kuko bahoraga bari kumwe nk'umuntu barinda. Fereyiro byaramubabaje cyane, nanjye sinaca ku ruhande mubwiza ukuri ko namuzanye nteganya kuzamugira igikoresho cyo kwihorera kuri Mariamu. Ambaza impamvu nshaka kumugira igikoresho kandi intego nawe ari yo kwihorera kuri mushiki we, kandi akazabikora mu buryo nta muntu n'umwe uzigera amenya ibyo arimo ko arimo kwihorera. Arambwira ati, Clara ndabinginze mwebwe mushaka uko munjyana mu ishuri gusa byonyine, ubundi wicare nzaguhorera kandi nzaguhorera mu buryo bwiza. Njye na Gustavo twakurikije ibyo asabye, kuko Gustavo yahise avugana na muramu we amushakira akazi mu bantu baziranye muri Masofa. Gerine ashatse kumuzana arabyanga, avuga ko ashaka kuzibera muri Kentrone kugeza igihe azarangiriza amashuri akazaba umusirikare. Nanjye nuko natangiye akazi mu bijyanye n'icungamutungo, aho naje kumenyana n'abantu benshi cyane batandukanye. Ariko umunsi umwe muramu wa Gustavo atubwira ko araza kudusura azanye na murumuna we uraba waje kumwereka umukobwa basigaye bakundana. Ubwo njye na Gustavo turitegura neza, birumvikana twari twarahisemo kwibanira nubwo ntawe twari twarabibwiye, cyane ko ntabo kubibwira njyewe nari mfite. Ndetse uwo munsi na Fereyiro ntiyajya ku ishuri, kuko hari ubwo ishuri ryamucangaga mu mutwe akamera nk'uhungabanye, bikaba ngombwa ko aguma mu rugo. Mu gihe twiteguye abashyitsi baje aho mu rugo aho dutuye, ubwo bageraga mu rugo njye na Fereyiro twakubise amaso umukobwa murumuna wa muramu wa Gustavo yaje kwerekana.
tugira ngo turimo kurota cyangwa se kubonekerwa, kuko ntabwo twabashije kumva neza ibyo tubona. Mu gihe ndi kubyibazaho, Ferreira yansabye ko tujya mu cyumba akagira icyo ambaza. Mukurikira tugeze yambaza impamvu namubeshye ko Clarisse yapfuye. Nanjye mpita mubariza niba koko nawe yabonye ari Clarisse murumuna wanjye. Mpita nibuka umunsi njye na Gustavo tujya iwacu, tugasanga Clarisse aryamye ku muryango ndetse agatunga agatoki ahantu ubundi agahita apfa. Mbibwira na Ferreira nawe arabyumva, ambwira ko ari ibitangaza byabaye. Twemeranya ko niba ari Clarisse koko turaza kubimenya, cyangwa se niba atari we turabimenya, bityo twiyambarire mu kwijijisha kwinshi. Ari nabwo twahamagaye Gustavo tumubwira uko bimeze, ahita tubwira ko yari kwibaza ahantu yaba yarabonye iyo sura y'uriya mukobwa, kumbe ni wa wundi yabonye yapfuye. Tumubwira tumubaza amazina bamwita nk'uko murumuna wa muramu we yabimubwiye, atubwira ko umukobwa yitwa Tatiana. Twemeranya ko turakora ibishoboka byose nge na Ferreira ntaze kutubona, ku buryo barataha twamenye abaribo. Ubwo twakiriye abashyitsi mu kwijijisha kwinshi cyane, kuko biza kurangira amenye ko Tatiana ari Clarisse umuvandimwe wanjye. Ariko kumwigaragariza birananira, ndetse Ferreira wari umuhungu mwiza mbese uzi kuba hafi umuntu abimfashamo. Kugeza ubwo batashye tukabwira Gustavo ibintu byose. Amaze kubyumva tubwira ko agiye guhamagara muramu we abwire murumuna we uko bimeze. Tumubwira ko atari ngombwa icyiza nuko tugize amahirwe nkabamenye ko murumuna wanjye Clarisse ari hafi yacu. Kumwibwira igihe kizagera, ubuzima bukomeza butyo nge na Gustavo twishimira Ferreira cyane. Noneho kuri Gustavo wumvaga ko umuhungu we Gerine yigometse, akaba yarahisemo kumusimbuza Ferreira bari mu kigero kimwe. Urukundo rwacu rwakagarutwika cyane, kugeza ubwo Gustavo yambwiye ko kwihangana byanze, bityo tubane byeruye. Umunsi w'ubukwe bwacu bwabereye rimwe n'ubwa murumuna wanjye Clarisse, hari hashize iminsi mike mubwiye uko ibintu byose bimeze. Aza kwishimira ko byibura twabashije kurokoka, umuryango wacu ukaba utazazima. Umugabo we nawe nka mukuru we bari abashoramari bakunda gukorera mu mahanga, uretse ko umugabo we yakundaga gukorera hakurya y'amazi magari cyane. Clarisse nawe akaba akora ibijyanye n'icungamutungo n'ubundi nkanjye. Aho twakoreraga ikigo cya Frequency Response muri banki yabo, kuko twakoraga ku cyicaro gikuru. Gusa yaba njyewe na Clarisse twari twaremeranije ko nta muntu n'umwe ugomba kuzamenya ko turi abavandimwe, ku buryo Gustavo muramu we na murumuna we umugabo wa Clarisse kimwe na Ferreira aribo bari babizi gusa. Imyaka yakomeje kugenda, abayobozi bacu baza guha Clarisse witwa Tatiana umwanya wo kuyobora banki yacu ishami rya Kentron. Bwa nyuma na nyuma marira mutemba ku maso kubagarutse mu gihugu cyamubyaye, kuko yari yarambwiye uburyo yahavuye n'uburyo yahuye n'umugabo we. Musaba kugira umutima ukomeye ndetse azirinde cyane n'umwana we Keri wari ukivuka. Ferreira arangije amashuri yisumbuye yadusabye ko yagaruka iwacu muri Kentron. Turamwangira tubwira ko intego afite ariyo kwihorera kuri mushiki we, ndetse yewe na mukuru we ntabwo azigera amenya ko abaho. Bityo twebwe tumurwaneho tumuha uburyo bwo kubaho muri Kentron, ibindi azabimenya. Njye na Gustavo twamwemereye ko buri mwaka tuzajya tumushakira inzu yo kubamo, ndetse n'ibikenewe byose mu nzu ajya kwiga kaminuza iwacu, ariko agasabwa kwitonda cyane. Ni nako byagenze njye na Gustavo dusigarana n'umwana wacu w'imfura Cantona. Umwaka wa mbere Ferreira baramwangira muri kaminuza nkuru y'igihugu, gusa uwakurikiyeho baramwemerera. Gusa kurekura Ferreira ngo aze muri Kentron byabaye umwanzuro mubi cyane nigeze gufata njye n'umugabo wanjye Gustavo. Kubera ko ubwo yadusigaga muri Masofa ubuzima bwe bwari buhindutse by'iteka ryose, ntakubwiye menshi. Ferreira ageze mu mwaka wa kabiri wa kaminuza yahindutse umwicanyi ruharwa, ariko aba wa mwicanyi wihisha mu rumuri kurusha kwihisha mu mwijima. Kugeza ubwo njye n'umugabo wanjye ibyo twumvise, iyo twumvise abantu bapfuye duhita tumenya ko ari Ferreira wabishe, ku buryo n'urupfu rwa murumuna wanjye ndwumva nagize ngo ni Ferreira. Ariko kubera uburyo njye na murumuna wanjye twaganiraga akigera ino, uburyo Mariamu n'umuvandimwe we Tonzi bari kumugendaho, nibwo naje kumenya ko ari Mariamu na Tonzi bamwishe. Ibyo urupfu rwa murumuna wanjye rwo nta kintu kinini mbivugaho, kuko atari igihe cyabyo. Gusa Ferreira kumukontorora byaranze, aho twaketse ko asigaye ari n'umujura, kuko ibyo twamuhaga byose twarabihagaritse, ariko ntibyamubuza kubaho neza cyane uko abishaka. Ndetse ubwe mu kwiganirira tumubaza niba yarabaye umwicanyi abigambiriye, arabitwemerera. Asigaye abayeho nk'umusazi mbonye bitazakunda ko Ferreira azamporera n'umuryango wanjye. Nibwo nahisemo gusaba kuza kuyobora iri shami mu rwego rwo kwegera abanzi banjye.
ndetse ngira amahirwe baranyemerera ariko mu cyumweru kigiye gushira cyose Fereyiro namusabye ko twahura arabyanga kubera ko yabaye nk'umurwayi wo mu mutwe ushimishwa no kwica ari byo bintu yakora guza nta nakubeshya abantu benshi bakunda kumva impfu ntibamenya bisha abantu kumbe ni Fereyiro uba wabikoze aho twabajije abaganga tunababwira ubuzima yanyuzemo batubwira ko uwo musore yabaye imbata yo kwica nk'uko n'undi muntu yabatwa n'inzoga cyangwa ibiyobyabwenge atabibonye agafatwa na taki rero nawe yabaye imbata yabyo kubera ko iyo yisha abantu nibwo abasha kuruhuka umutima nguwo karara wari uguherutse uri umwana mwiza cyane ushimishije none nongeye kukubona aho warateye intambwe nk'iya papa wawe ndetse nshimishijwe cyane no gusanga umuntu nari mfite ku rutonde rwabo ndi gushakisha nawe uriho wowe n'umukunzi wawe kuko nari nizeye gutanga buri kintu icyo ari cyo cyose ngo mbabone mbahe misiyo yo gushaka Fereyiro kugira ngo dushake uko twazajya kumuvuza ahabwe ikindi kintu mbwiyeho mu kanya gashize uravuze ngo jye mu mukunzi wawe umukobwa wa Daniela nibyo cyangwa sibyo Karara yamaze kumbwira gutyo naguye mu kantu nibaza niba ndi kurota cyangwa se kubonekerwa kuko nubwo byinshi yarambwiye nari mbizi cyane cyane iby'urupfu rwa papa wanjye n'abandi bantu bo muri kampani y'umuryango wanjye ariko ntabwo nigeze ntekereza ku isasu Maria mu yarashe musaza we Fereyiro ashobora kuricikana gatoya ndetse nanone kandi natangariye uburyo Tatiana twizeranaga ariko akaba yararuciye akarumira ku bijyanye na mukuru we Karara ariko sinabitindaho ahubwo menya ko ari bya bindi by'abavandimwe bahana amasezerano bakayasohoza byatumye nkomeza gutekereza kuri Fereyiro numva arambabaje bituma nsubira inyuma kwa kundi abantu baduhemukira aribo batugira abantu babi kuko Fereyiro yari umuntu mwiza cyane ubwo twabanaga muri kampani wacu unabona ko azavamo umusore uhamye cyane kuko yarameze nk'uko Gastamo yarameze banahuje n'ingendo nashimishijwe cyane na Gustavo n'ibikorwa bye kuko buri kintu cyose kiba gifite impamvu kuko nahise nibaza uko byari kugendekera iya bakarara adafite Gustavo ubashobora kuba nawe yarapfuye nagize amatsiko y'umushinzwe umutekano wacu nge na Fereyiro na Risa twakundaga cyane nibaza kuri misiyo yararimo nyuma y'urupfu rwacu nsaba rurema ngo azabikora azamuhuze na Karara cyangwa se ngewe tuzabashe kwihurira ubwo Karara yakomeje kundeba mpita mubwiza ukuri ku mpamvu ndaho ngaho mubwira no mu ncamake misiyo nge najye madufite kuri Maria munarufuze ako kanya tukaba turi kuzamura Maria mu rwego rwo hejuru ariko nta kindi kintu kinkimishije nkuko Maria amaze ababazwa cyane no kubona Fereyiro yisha ari muzima mpita mbwira Karara ko ako kanya misiyo ikurikiyeho yanjye ariyo gushaka Fereyiro ku kabina keza tukamuvuza ubundi akagaruka ububata bw'ubwicanyi bwaramuvuyemo nkomeza mubwira ko Daniela azi wari wa muganga wo muri Lewis ariwe mvuga kuko yaje kubyarana na Gareth Hainizi musaza wa Amelia namubwiye gutyo kuko ntashaka kwinjira muri byinshi mubwira uko Sultanisi yamufashe ku ngufu akamutera inda yavutse mogema Karara namaze kumubwira gutyo aranshimira cyane anyiseguraho kubw'amagambo ambwiye mukanya yo kubantutse ngo ngenda mu majipo ya mama wanjye Mariam mubwira nanjye mu rwenya rw'inki cyane kwa ko kanya yitegeye ko ari mu gihano cyo kuba yambwiye amagambo mabi icyo gihano akazakivamo mu cyumweru gitaha ndimo kumuhuza n'abantu b'ingenzi mu buzima bwe ku buryo nababona azatangira kwiruka ku misozi mu kumwenyura nk'umugore warakaye yerekana iryinyo gusa ambwira ko atarazi ko nzi gutera urwenya nka papa wanjye musubiza mubwira ko umutima ukomeza kumucira urubanza kugeza mu cyumweru gitaha aribwo aziga neza gucira urubanza igitabo nyuma yo gusoma ibirimo hapana kureba ku gifuniko cyacyo noneho mubwiye gutya aribwo amera nk'ubura amahoro ambaza abantu nshaka kumuhuza nabo nanjye musubiza nseka mvuga nti ndabibona ibyo nashakaga biri gucamo kabisa komeza utegereze wihanganye ahubwo ubwo bimeze bityo reka ngende nge gupanga raporo kwa mabuja kugira ngo menye uko ntwari ibindi bisigaye ngiye kugenda ahita mbwira ati Landry none se kuko nta gushidikanya Maria mo mama wawe na Rufus nibo bari nyuma y'urupfu rwa papa wawe Petro ni Lewis ababyeyi banjye ndetse na Jessica Marita Brian na Brienne mushikiwe n'abandi benshi barimo na Afande Jeffrey mpita musubiza nti kubera icyo uri kongera kubimbaza se kandi ubizi neza aransubiza ati mukanye nubwo nshinjije gukira urubanza igitabo ntabanje gusoma ibirimo
ariko mu busanzwe ntabwo nkunda guhubuka na gato, ari nayo mpamvu nshaka kubyumva neza ari wowe biturutseho ngo mbyemeze ubutazongera gushidikanya, kuko nubwo ariko kuri ariko kumva umuntu wawe agukorera ubuhemo nka buriya biragoye. Musubiza ko ari ukuri, ndetse azanabibonera kukuntu nta mbabazi nzigera ngirira Mariamu, kuko rufuso we mufata nkaho icyo gihe yari igipupe cya Mariamu nubwo ari we wamwinjije mu rwango. Karara mubwira ko umwanya tuwukoresheje tubwirana ibyatubayeho ahahise, biri cyane niba ari bishoboka twaza guhura tukaganira proje yose y'ibyo dushaka kugeraho. Ahita nsubiza ati ni icyubahiro guhura nawe Chairman, kandi nshimishijwe no kuza kongera kuganira nawe. Nabuze icyo ndenzaho musezeraho, nsubira ku butaka bwa Lewis ngiye kureba Gemma ndetse na Mariamu. Nihi intego ko ndaza kugera kuri kampani namaze guhimba no kunoza ikinyoma neza ndabeshya Mariamu, kuko ntabwo nagenda mubwiza ukuri kubyo amaze kumenya. Ndetse nanabwira Gemma kubumisi yikurikiye hari ugucukumbura amerekezo ya Rafereyiro tukamenya ibye byose.